Ubwo ariko mwafashe, ariko mwafashe yakagombye. Turwane data we, tabara, Ikibazo hano, uyu mugeni bamwangije, bamwangije, bamusarishije, bamusarishije. Tugize ikibazo gikomeye cyane, bamusarishije. Ntabwo ibibagora bishaka gutahura Dutuze, dutuze mu myanya yacu, niko. Ayimpaye n'umuntu. Tubasabye gutuza. Ni umuntu wambwiye ngo ukunda kurebaho, kuko twe twavuye mu rugo turi bazima. Have we wikuye. Yagiye kare. Ariko kubona ikibazo ufite mu mutwe wawe, ndareze iyo telefone, urumva ndi kubona, sinzi ukuntu umeze tu. Wowe wakwambara mukagenda. Munyonzi. Ikibazo gikomeye cyane, tuvuye mu rugo ari muzima. Uramujyana he? Aramujyana, aramujyana. Satani ni umugome. Ndebera, ni ikibazo gikomeye cyane. Ariko si muza ngo waso Mbese murajyana umuntu gusezerana ameze gutya? Mbese ubwo tubikoze? Bibaye bitetse. Ibi ntibisanzwe, uyu mugeni bamwangije. Sawa data ngo. Bamwangije, ntabwo ari gusa. Mbese kubona biragiye. Bino nkugira inama, bino nkugira inama. Mama Moza, Mama Moza, Mama Moza. Ntibamujyana mu nzu, bamusubiza mu rugo, ntibamusohora. Mumusohora, Bamwangije umugeni, bamwangije, bamwangije. Bamwangije, ni ikibazo. Ubwo ntibashaka. Ikibazo hano, uyu mugeni bamwangije, bamusarishije, tugize ikibazo gikomeye cyane. Bamusarishije, ni ikibazo gikomeye cyane, turababaye. Ariko turahamagaye, reka turebe. Umuntu nshye wari kutagufasha ibyo byarangiye. Mfite umuntu ugaretse akagufasha kiliziya, kiliziya mfite uwo muntu azagufashirize. Waka ngo mvuga ahantu ujya ngo udapfa kureba y'umuntu. Abagore sibo bakoreye, abagore nibo bakorera Imana. Zabona ibibagora bishaka gutahurira urukundo, murabe maso hatagira umwanzi ubashamusha. Uyu Asosha amabonye bajyanye gufata. Twishimye tugerageza imitwe tubinisha intugu, ubufatanye bafatanyije rwose, baragiye bagize batya rwose. Iyi foto ntabwo izagaruka ukundi. Murakoze cyane, mwongera no hirya, mwongera mufatanye, mwongera rwose, yaba ipande yibonekemo. Yego, amashyi, ariko mbega urugo rwiza we! Eyeyeye, ariko hari impano abana banyu babateguriye. Tugasaba rero uwitwa abashinzwe kuzigiza hafi izo mpano barihe? Bagenda, ndumva ari b'abakobwa na b'abasore. Impano ziri hariya hakurya mukazigiza hafi. Si byo se abasiranga furonje ntanyishaka akari agaseke se ho gasigatiye naho byakubera. None se ngakoma amashyi rero. Amina, murakoze cyane rero. Amuhereza, ndabona ni ibitera imbaraga, kubitera imbaraga buhoro buhoro. Agafoto kaba gakenewe na kameramani rwose. Uyu munsi ni uwanyu, muhumure, umunsi ni uwanyu, kandi no mu ndaro murajyamo nta kibazo. Ati hari ibitera imbaraga, hari ibyubaka umubiri n'ibirinda indwara. Reba no ku byubaka umubiri muhereze rwose. Uti rwose niba Imana yangeneye imyaka yose namaze, amashyi yeme yeme. Nguko rero. Manizo mbashoza muri. wangije ubukwe uragaragaza, uramugaragaje ni ukuri. Yiyanduje, yimennyeho ibiryo byose, ntiwareba, yariyanduje. Urakoze muganga, Imana iramugaragaje. Urakoze cyane, uramugaragaje rwose. Ugize neza cyane cyane, ndagushimiye cyane. Yari yangije ubukwe bwacu none uramugaragaje, urakoze cyane. Ndagushimiye cyane, ndishimye cyane. Ngize izindi mbaraga nyinshi cyane, ndishimye cyane, uramugaragaje. Urakoze cyane ko wangije ubukwe bwacu. Turamubonye, turamubonye cyane. Yimennyeho ibiryo. Ariko turi kumwe na wa mugeni bari bangije. Dore nguyu aragaragaje, aragarutse, yari yirutse. Twese dutuze abandi, twese dutuze mu myanya yacu. Niko ayimpaye n'umuntu tubasabye gutuza. N'umuntu wambwiye ngo ukunda kurebaho kuko twe twavuye mu rugo turi bazima, have we wikundira. Amafaranga ndayakwishyura. Urakoze cyane, wakoze cyane kuhaba, wakoze cyane, Imana iguha umugisha. Oya, ntawamukoraho. Ariko mumurindire umutekano nyaboneka. Fisi, mumurindire umutekano ntihagire ikimuhungabanya. Aragenda muri saro kwiyogoshesha ari muzima, kwisukisha, avayo aza hano mu rwambariro niho yambariye, aza ari muzima. Arangije kwambara ajya mu modoka n'abageni n'abafedoneri na garusodaneri, baragenda bageze hano muri kaburimbo imbere, barenze sanerizi gatoya, ahita amera nk'uvuye mu mubiri, ararwara, ibintu birananirana, haba ikibazo, bituma ndetse muri kunyumva, bituma tugera ku kiliziya twakererewe, tugezeyo nta kuvuga nta kureba, yapfuye yameze nk'uwavuye mu mubiri. Cyakora Imana, muzi ko dufite Imana dusenga. Karubuga yavuga ati ntabwo yari tayari. Hari n'ijambo Karubuga wenda mwibukiraho avuga ati Mana yacu nta ruyange. Haleluya. Mpagaze aha nshimira Imana ibyo yadukoreye kuva mu gitondo tukaba tugeze izi saha, abanzi bashaka kutwitambika ariko Imana ikaba yabatsinze. None mpagaze aha nk'umubyeyi wamubyaye muri batisimu, nkaba namuboneye impano, akagura agashapure agomba kujya yambara igihe cyose abanzi bose bamuteye bagatsinda. Murakoze.